na ya polisi yego turashima icambere ka dushima imana kwanze kuko dusoje umukino meze neza imana yandinze ndabishimira hama kuvyerekeye groupe ya polisi nabona ari groupe nziza tumaze igihe dukora imyitozo ni match ya mbere amikari dukoze twabonye ibyiza twakomeza twabonye nivyo tugiye gukosora muri rusange dufite groupe nziza gira bizamera neza ukurikije izindi ekipe buryo zirimo zikora recruitment championnat uyiteze wiki urabibona gute le 18 championnat demain bo iyi championnat urevye kwisura hanze urabona ko ari championnat izakomera izatanga akazi ko ekipe zose zari yubatse urevye n'ikibazo cy'abanyamahanga bari yongereye so ni championnat izaryoha izasaba gukora cyane no kwitanga muri byose hanyuma samwe ngira ngo wenda kuva mu ikipe ya Rayon Sports kujya mu ikipe ya polisi na makipe asa nk'atandukanye imwe wenda hatanaga igikombe kubona ko wenda ifite n'uburyo bwo kwana kibona ari kugena umuntu nayihatanira ariko rimwe na rimwe bikagorana gutwara igikombe intego wenda ikipe ya polisi imaze kuba cyangwa se ubuyobozi bwa polisi amaze kubaha muri uno mwaka by'umwihariko kuko amaze kuzana n'abakinnyi bake bo urevye polisi ni ikipe nkuru ni ikipe ibifite intego yo gushaka igikombe naho biza kwanga ariko twese dufite intego yo gushaka igikombe niyo mpamvu twakoze tuzakora cyane kandi nizere ko bizamera neza bo hanini urevye nago nibaza cyane ku by'abafana kuko tuba turi mu kibuga twitanga mu kibuga nago tuja mu kibuga turi 11 twese tuzakora ndizera yuko na challenge yari nini no gukora twese kuko Rayon Sports byavugaga ko bifuza kukongeza amasezerano waje gufata icyemezo gute washaka kujya kureba handi uko bimeze bo urabona muri gusoza amasezerano aba kumvikana aba kuganira mu nyuma byaranse ko twumvikana mita mfata umwanzuro kujya muri polisi yego murakoze na ni gahunda kandi umupira ugarutse bakuye ni ndumaye ni Samuel ni Samuel Let's go!
Oh!